Twongeye kubasuhuza tubaha ikaze mu kiganiro cyacu cy'uyu munsi. Nk'uko mubimenyereye tumaze igihe dusobanura ingaruka inyicamubiri karahabutaka zigenda zigira ku mubiri w'umuntu. Mu biganiro byashize twabonye ubushakashatsi bugiye butandukanye. Hari ubushakashatsi bw'umuganga bita Linda Pretorius wo muri South Africa, wagiye abona icyo twise microcloth, ni ukuvuga ngo cyangwa se icyo abandi bagiye bita coffee beans. Ni ukuvuga ngo mu nyicamubiri karahabutaka iyo baziteraga mu muntu, nyuma y'igihe hatangiraga gukorwa icyo nakwita imigozi imeze nk'ikorwa. Imigozi y'umweru navuga ko ari nk'imifuka, imigozi y'imifuka, ariko noneho ifatanye, noneho ikagenda ikorerwa mu mubiri, ikagenda ifunga ahantu hose hari imiyoboro y'amaraso. Wakwibaza uti cyangwa se mwakwibaza muti, ese ibimenyetso biri hehe? Ibimenyetso bitangira kugaragara byagaragaye mu ntangiriro ya 2021 mu kwezi kwa gatatu, aho umuganga bita John Hirschman, navuga ko ni umuganga ariko ufite akazi gatandukanye n'akandi, kuko ni umuganga bo mu rwego bita ambomas. Ambomas rero ni icyo nakwita abaganga cyangwa se abatekinisiye bashinzwe gutunganya imibiri mbere y'uko ijyanwa gushyingurwa. Uburyo rero batunganya imibiri, hari uduce tw'umubiri bagenda bavanamo kugira ngo umubiri utazabasha guhita ubora vuba. Icyo rero abo baganga babonye, bagiye babona ko hari ibintu bitabagaho mbere ya 2019 byagiye bibaho, ibyo bise fiber cloth, white fiber cloth. Murabona kuri icyo gishushanyo uturutse hepfo hatangira, murabona imva nyinshi. Umunyarwanda yaravuze ngo ntawe utwika inzu ngo ahishe umwotsi. Nubwo bikomeje ko bidatangazwa ko impfu ziri kwiyongera, ariko amarimbi arabigaragaza. Amarimbi agaragaza ko impfu ari nyinshi mu gipimo cyo hejuru. Impfu rero zikaba ziterwa ahanini, hari navuga ngo hari ibizitera byinshi, ariko muri ibyo harimo izo fiber cloth. Murabona kuri kiriya gishushanyo ahanditseho mother, right? Hariya handitseho, murabona biriya bintu birimo imbere, wagira ngo ni imifuka imwe izamo umuceri, ariko noneho imifuka yateranyijwe, bakase bagateranya ukuntu. Nibyo bintu rero bigenda bikiyubaka mu mubiri, bikagaba nk'uko imigozi y'ibijumba ikura munsi y'ubutaka, bikagaba amashami, bikagenda bizenguruka mu mubiri. Iyo bigeze mu bihaha, bigera mu bihaha ari duke cyane. Ni kiriya gishushanyo bitangira ubona ko ari dutoya, tugafunga uduce tw'ibihaha, cyangwa se icyo nakwita air sacs, ni ukuvuga ngo udufuka tw'ibihaha. Mu kudufunga rero ni hahandi usanga umuntu yarwaye ariko bamujyana kwa muganga, bikaba ngombwa ko bamwongeramo umwuka.
umwuka nawo bawongera ntubone aho unyura ngo ujye mu bihaha, kuko haba hari izo twakwita microcloth ziba zaragiye mu bihaha. Igishushanyo cy'imbere hirya ni utundi dukeya bise coffee beans, two tugenda tukagera no mu bwonko. Mwumvishe ibyo bita brain fog, mwumvishe kanseri z'ubwonko ziri kugenda ziyongera, impanuka zigenda ziba nyinshi, aho umuntu imitsi icika, ibyo twita neurons. Neurons ni inyamashami z'ubwonko. Ni ukuvuga ngo inyamashami z'ubwonko, brain cells, neurons, inyamashami z'ubwonko ziracika, zigenda zicika gahoro gahoro. Iyo zicitse bwa nyuma, umuntu wenda atwaye nk'imodoka ahita ayinaga munsi y'umuhanda, ahita akora accident. Ibyo ni ibintu twagiye tubona ko amaksida cyangwa se impanuka zagiye ziyongera cyane. Ikimenyetso, igishushanyo kiri hariya hagati rero, cyane cyane iburyo, kiriya nicyo bavanye mu bihaha. Noneho rero igiteye ubwoba ni uko mbere bigitangira abantu baravugaga bati oya, biriya ni ibiza mu kanya gato ariko ntibizagumaho, ntabwo bizakomeza gukura. Gusa siko byagenze, kubera ko muri uyu mwaka 2025 umusirikare bita umusirikare wari mu gisirikare cya Amerika, icyo uwo nakwita retired Air Force Major bita Harvard, wari warakoze nanone ubushakashatsi muri uriya mwaka wa 2021 mu bihugu bitandukanye nka Australia, muri Amerika, yazengurutse i Burayi, ajya mu bihugu by'Ubwongereza, nanone abaza abantu bashinzwe gutunganya imirambo ibyo babona uburyo biba bimeze. Nk'uko mubizi, abasirikare ni abantu navuga ko bagendera ku murongo kandi bashaka amakuru afatitse. Akaba rero ari mu bafashije cyane abantu kumenya, cyane cyane kumenya ibibazo bihari bituma impfu ziza zitunguranye. Noneho akaba yarabashije kwerekana ko cyane cyane kuva izo nyicamubiri karahabutaka zinjizwa mu bantu, izo microcloth cyangwa se white fiber cloth, cyangwa se iyo nakwita imigozi y'ibijumba ariko y'umweru, yagiye ikurira mu mubiri w'umuntu, ishabuka. Ni ukuvuga ngo ifunga imyanya yose, cyane cyane ahagendanye n'itembera cyangwa se iyobora cyangwa iyoborwa ry'amaraso. Izo microcloth cyangwa se izo white fibers cyangwa se iyo migozi, cyangwa se nk'uko mubibona kuri cya gishushanyo wagira ngo ni ipamba, ni amapamba ariko akomeye, cyangwa se ibyo by'amapamba akomeye bifunga imitsi bigafunga umubiri wose. Ibyo ngibyo, ikibazo gikomeye ni uko mu bushakashatsi bwa 2025 Tom Harvard yongeye gukora, aganira n'abashinzwe gutunganya imirambo, byagaragaye ko izi white fibers cyangwa se iyi migozi y'umweru ikomeye cyangwa se aya mapamba akomeye, ibi bishibuka mu mubiri bikagenda bikwirakwira umubiri wose, byagaragaye ko byiyongereye, ahubwo ko birakura bikazenguruka bikagaba amashami. Ni nk'igiti mbese kiba kiri gito, noneho kikagenda gikura kigaba amashami, noneho amashami yakuze aba akomeye kurusha uko cyari kikiri gito.
ni muri urwo rwego izo twakwita inches cyangwa se santimetero zari zihari muri 2021 2022 ubu ngubu zikubye inshuro navuga ko zigera kuri enye, ubu zariyongereye. Ubu ibyo bavanamo ni binini cyane kurusha n'ibyo bavanagamo mbere muri kiriya gihe impfu zitangira z'abantu bafashe uturemangingo mvamigabane. Twe rero muri ibi biganiro byacu ntabwo tuba tugamije kubatera ubwoba, tubazanira ibimenyetso, tukabazanira n'ibisubizo. Ibisubizo gusa icyo nakongeraho ni uko umuntu watinze kugira icyo akoresha kivanamo uturemangingo mvamigabane atakwizera 100% ko aya mapamba akomeye cyangwa se iyi migozi y'umweru mureba hariya cyangwa se ibi byose muri kureba ntabwo yakwizera 100% ko azahita bivamo, oya, ariko yakwizera ko noneho bitazakomeza gukura. Bitewe n'iki? Bitewe n'ibintu akora byunganira umubiri bishobora kugera mu mubiri bigatangira koza inyama z'umubiri, byagera mu mitsi bigatangira koza inyama z'imitsi. Mu bihe byashize twabonye radi cyane cyane yifashishwa ku barwaye umwijima, kanseri y'umwijima, yifashishwa ku barwaye ku bafite ikibazo cy'ubuhumekero, yifashishwa ku bafite ikibazo cy'igifu, radi yifashishwa ku bafite ikibazo cy'amara, yifashishwa ku bafite ikibazo cy'impyiko. Twarayibonye, twabonye iyo bita soursop cyangwa se bita kitaferi. Ubwo mu Rwanda izihari ntabwo zikunda gusa gutyo, ariko bazita col de bœuf. Col de bœuf rero yacu ubu East African col de bœuf nuko ibingana, ariko iyo mu Rwanda iba ari no ifite ukundi kuntu imeze. Byose biri mu rwego bita custard apples, ni ukuvuga ngo biri mu rwego mu muryango umwe. Iyi soursop na col de bœuf biri mu muryango umwe. Iyi radi twarayibonye, noneho twari twabonye ko iyi ngiyi ifasha mu kugabanya umuvuduko wa kanseri kwihuta, izo kanseri bise turbo cancers. Kanseri zo muri iyi minsi nta nubwo bakizita nk'uko kanseri bavugaga ko zitwa kera. Ubu kanseri zigendanye n'inyicamubiri karabutaka n'uturemangingo mvamugabane zitwa hyperprogressive cancer. Izo hyperprogressive cancer rero kugira ngo uzihagarike ni uko uba washyizemo ibintu mu mubiri wawe byirukanka mu guhagarika iyo kanseri. Ni ukuvuga ngo yahiye ushobora kuyitara, cyane cyane ko ifasha. Twabonye ko hari ubushye bwa misikire cyangwa se inyama y'umutima, murabona ko isa ubwayo n'umutima, ifite forume nk'iy'umutima. Ni ukuvuga ngo ifasha, iyo ubivanze ifasha izo nyama zose twavuze, hiyongereyeho n'umutima, hiyongereyeho no kuvanaho imyanda mu mitsi, hiyongereyeho kuvana imyanda mu bwonko. Murabona ko ubundi Imana yawe ibintu yagiye irema, ngo yaremye imiti munsi y'ubutaka ngo umunyabwenge ntazayirengagize. Ibintu yagiye irema, yagiye ishyiraho igikumwe cyayo, urabona ko utungutu wagira ngo ni mu bwonko bw'umuntu uko bugiye bumeze, ariko bikamera nk'aho ari amahwa ariko atari amahwa. Ni ukuvuga ngo rero ibi umuntu ashobora gukoramo ji
mu gihe cy'amezi 7, bikaba bifashije kuvana imyanda ifunga imitsi, navuga imyanda igenda igakora ziriya twise white fiber cloth, cyangwa se iriya migozi wagira ngo ni imigozi y'ibijumba ariko y'umweru, igenda igaba amashami mu mubiri, ikagenda yangiza icagagura inyama z'umubiri zose, kuko izi nyicamubiri karahabutaka ikibi cyazo nta na hamwe zisiga, yaba ari mu ngingo, yaba ari mu nyama z'umubiri 10 uko ari 10, yaba ari mu bwonko, yaba ari mu magufa. Bikaba byaba byiza rero ko zakoreshwa. Muribuka ko muri video zacu z'ubushize nazanaga ikintu kimwe, ariko ubu ndi kuzana ibintu 2, nzagera mu nzane 3, nzagera mu nzane 4, mujye mwiga kuvangavanga kugira ngo mwifashe vuba, mwivure, kuko muri bino bihe umuntu ni ukwirwanirira, ntabwo muganga azabasha kuvura izi nyicamubiri karabutaka umuntu ku giti cye atabanje kugira ngo yirwanirire, kugira ngo ashake uburyo yivanamo ziriya nyicamubiri kandi akoresheje ibyaremwe Imana yawe yaremye. Ikibabaje cyane muri iriya raporo ntari navuzeho, ni uko uyu Major Tom Haviland yagiye abaza bariya bashinzwe gutunganya umubiri, baba bavanyemo iriya migozi mu mubiri y'abantu bapfuye mbere y'uko babashyingura, akababaza ati se muri kubona impfu z'abana benshi bafite iyi migozi? Noneho baramusubiza ngo yego. Umubare w'abageze kuri 85% bamusubije ko bari kubona impfu z'abana benshi kandi bafite ibintu bimeze nk'imigozi. Mubyeyi rero ufite umwana, wisinzira, kanguka umenye ko umwana ari wowe ejo hazaza, umukorere umufashe, kuko ikibazo kizagenda kiba imiryango izazima. Twabonye 1994 imiryango yagiye izima, imiryango ikazima burundu, ahandi hagasigara mbarwa. Izi ngingo rero nazo zishobora guteza ikibazo nk'icyo, umubyeyi w'umugabo agapfa, umubyeyi w'umugore agapfa, abana bose bagapfa, umuryango ukaba urazimye. Niyo mpamvu abantu bagomba kwitabira kwifasha, kwivura, kugira ngo nibura hazagire abasigara. Iki ni ikibazo kiri ku isi hose, kandi ni ikibazo abantu bagerageza gutekereza ko atari ikibazo gikomeye. Hari n'abo ubwira ukavuga ngo abantu bose bazapfa, abandi wagira ngo hari ibintu babateye mu bwonko bituma bumva ko ntacyo bazaba, ariko noneho muri kwa kubona bashyingura buri munsi ntibatekereze ko we ari we ejo bashobora gushingura. Ukabona umuntu arabaho rwose nk'aho ari ubuzima busanzwe kuva na kera, nk'aho nta kibazo. Noneho ikibabaje cyane cyane mu banyarwanda bacu, nta nubwo bo bashaka amakuru, ahubwo umunyarwanda ashaka amakuru y'ibintu bitamufitiye akamaro. Y'ibintu bitamufitiye akamaro, cyane cyane umunyarwanda we abyuka ashaka amakuru mabi, avuga ibibi. Ntabwo abyuka ashaka amakuru meza afite icyo yamufasha. Ndavuga abenshi bashaka amakuru atukana, bashaka amakuru y'abakobwa bambaye ubusa, bashaka amakuru
bagezwaho n'abatinganyi. Ni gute umuntu w'umugabo ufite ubwenge buzima yicara agahabwa amakuru n'umuntu azi ko ari umutinganyi? Ukicara ukamureba. Noneho ikibabaje noneho cy'ibyo nakwita inzego zacu zishinzwe nyine kuturebera, cyangwa se nakwita iz'ubuyobozi, abatinganyi zarabaretse, nibo basigaye bibereye ku ma YouTube, nibo bari ku makamera, zarabaretse. Ni ukuvuga ngo iyo zibaretse kuriya baba bari gukora promotion, cyangwa se kubwira urubyiruko ngo nta kibazo, gukora imibonano umugabo ku mugabo nta kibazo. Ariko mwibuke Sodoma na Gomora, Imana yawe ijya kuyisenya, uburyo yayisenyemo, ibaza Aburahamu uti se wabona umubare uyu n'uyu, ukabura. Ni ukuvuga ngo ni virusi izenguruka ikiruka, noneho indwara bariya abantu bagira ziraza zikagaruka no mu miryango, no mu bamama, no mu basaza, no mu bana. Noneho rero igihe ubuyobozi bwemeye kureka abantu nka bariya bakidegembya, ntibahanwe cyangwa se ntibashyirwe aho bagomba gushyirwa, nakwita ko ari mu gihome, ni ukuvuga ngo tuzahora dufite ibibazo. Sosiyete cyangwa se gakondo yacu izangirika, kandi bizagira ingaruka zikomeye mu myaka izaza. Ababishinzwe rero bagombye kubitekerezaho bakagira icyo bakora amazi atararenga inkombe. Ubwo rero ndabona tugarukiye aha. Mukoreshe radi, mukoreshe na Kitafel cyangwa se Soursop. Ubwo abari mu Rwanda mwashaka col de beef, mu gihe mutabonye isa nka gutya mwashaka col de beef. Noneho ji rero yayo, akenshi ji ntabwo ari ngombwa ko burya ukoresha amazi. Ji si ngombwa gukoresha amazi. Ushobora gufata watermelon ukabanza ukavanamo amazi, ya mazi ya watermelon akaba ariyo ukoresha ibi ngibi ji yayo, ukanywa ji y'umwimerere. Wakwibaza uti doze ku bantu wenda bafite inkingo, yewe n'ibikombe 4 ku munsi nta kibazo. Ku bantu badafite inkingo ibikombe 2 birahagije. Badafite uturemangingo mvamigabane ibikombe 2 birahagije. Murakoze rero, mwari kumwe na Master Kata. Mugire ibihe byiza.